Cy'Amahoro. Ibaza abakinnyi bawe. Buriya niyo mpamvu nkunda APR na Murera ku gikombe. Kiyovu nayo yari itangiye kugira ako kantu, ariko uyu mutoza yabavanze, yabaterejejemo ikintu kimeze yabanazemo ikintu kimeze nk'umwiryane no gusa nk'abatandukanamo ukuntu. Rayon Sport, afande arakubwira ngo 17 ndamena hanze, ube Mico ufite contrat turumvikana, nushaka ujye muri FIFA. Ndazana abashya. Ube Medi, nushaka ujye muri FIFA, ndiyo. Fagiyo. Niteguye kujya kuburana. Umweyo. Ube nde, ndajya muri FIFA. Umwego kubura. APR yirukanye 17, Kazungu. Barimo Migi na Rusheshangoga na Iranzi. Kazungu yari umuvugizi. Guhera ku ufite brassard. Oya, ikintu gikomeye, barimo Migi, Spirit y'abantu Rusheshangoga batwara na ibikombe, Iranzi. Kazungu. Migi, Rusheshangoga, Iranzi. Abana Kimenyi. b'ikipe, bari abana b'ikipe. Baruwa arayisinya. Ehe. Iyo lisiti irasomwa. Inkuba yarakubise i Nyarugenge, Kazungu. Bamwe banze kubyemera. Abantu bose baguye mu gihumure. Utari uhari ngo yaravuze ati ntabwo ari byo. Hey. Ntabwo ari byo, ikipe igeze aho itsindwa na Rwamagana mu cyiciro cya kabiri. Rwamagana. Kazu, icyo bisobanuye ni iki? Urabona ngo ikibazo ngo ni umutoza, niyo yaba we. Hanyuma mwebwe? Wowe. Mwebwe muhemberwa iki? Nta shyaka Urakoze mugira. cyane. Umutoza nibyo afite amakosa. Uyu munsi hari ibyo Mashami abazwa, hari n'ibyo abakinnyi babazwa. Ego Mashami. Biriya bageze muri Polisi bariyakira nk'ibyo twavugaga. Ubu hazaza nutari byange, haze Mashami byange. Hari ingingo Ariko yaraje biranga. Wese Savio nta kibazo ufite. Ari ingingo arahari biranze, wogumyemo. Nutararaje biranze, wogumyemo. Mashami araje biranze, wogumyemo. Kwanza nyuma y'iyi saison. Ahura ishyashya itima. Nyuma y'iyi saison Polisi itegura umweyo. Mitima. Kuko nabo babaye ibyigenge. Nicyo nanjye mbabwira. Babaye Hitima. ibyigenge ku Abakinnyi bamenye kurwanira rugoza amakipe kubera ko ari abakozi. Mashami ni umutoza, Savio nawe uri umukozi. Mashami ni umukozi nawe kimwe ariyo nawe. Ngo brassard. Mashami afite icyo arwanira, nawe urwanira iyi logo, rwanira uyu mwambaro. Kazu, abakinnyi bacu bameze gute? Iryo shyaka. Uravuga ngo Kasa ngo azagenda, nk'umuntu bita Mike Mutebe. Kasa aragiye nibyo, ariko si wowe. Bazi se? Ikipe Oya, igomba igutungira oya, urugo. iyo logo Nigute niyo udashyiramo imbaraga? Iyo logo niyo utayirwanira, byibuze garagaza ko ibyo 800,000 uhembwa ukuri. Uhemberwa cyangwa ukuri. Miliyoni uhembwa. Cyangwa iyo miliyoni ariko uhemberwa bayiguhera ubusa se buri kwezi kandi ari umushahara umerita ukwiye. Umushahara uratinda mukagumuka. Rimwe na rimwe abo bakinnyi nabo abantu bagiye barasaba cyane. babwiza ukuri. Umushahara uratinda mukagumuka, waza muti kwanza iyi timu ntiyatwara igikombe. Ari abakinnyi bwabo, aba acteurs. Abayobozi bararwana no kubahembera igihe mwarangiza. Niyo mpamvu kiriya cyemezo cya APR nari ngishyigikiye 100%. Burya wari ukiri inyuma. Cyane, niba abakinnyi bahemberwa igihe, Sema ajya kureba. bakaba ibisabwa byose babihabwa, ariko bakaba batsindwa ngo urabona ngo Zlatko birashoboka ko yatoza bikanga. Ariko ukuyemo Ariko Rwamagana. namwe- Rwamagana niyo umutoza Aho ni yaba ikibazo apanze cya nabi. Ukuyemo na Rwamagana, ni ikibazo cy'umutoza. Ni ikibazo cya Utsinzwe na Zlatko. Muhanga 2-0, ikipe ntoya. Ikambakamba. Ikambakamba. Bagupangura cumi n'angahe? Bagupangura 14 ngo ni Zlatko. Ngo urabona ngo nta kibazo. Niyo défaut y'abakinnyi bo mu ngo Rwanda. Umutoza ngo aziruka. Abakinnyi bo mu Rwanda, iyo ikipe byanze, dosiye yose bahita bayigeka ku mutoza. Noneho abayobozi bacu nabo oya. Abayobozi bacu ukuntu nabo wagira ngo umupira wa mugani bari kureba ururimi rwabo, bamwe muri bo, ntabwo ari bose. Natangiye kugira Urumva Kazu? Natangiye kugira Abo iki nabo bagahita bavuga bati nibyo, ikibazo ni umutoza. Wabyumvishe, abayobozi bacu bamwe muri Mwarimu ashobora kugenda, ariko iyi saison nirangira, APR ishobora kuzakora fagiyo. Sure. Natangiye kugira ikintu cy'ikikango, natangiye kubyibaza. Oya, ikikango nticyawe. Oya, ikipe nyinshi zikeneye gukubura. Abakinnyi Kuko bamwe na bamwe ababigize ibishyitsi bakeneye kwirukanwa benshi, kuko nibyo nkubwiye ngo urugero rwa Polisi, Savio, Cyangwa imisezo ya gatatu. Kiriya kintu APR yakoze cyari Urashaka umusaruro wa Savio? Abakinnyi bari bakwiye kugira ubwoba aho bari hose, bavuga bati niba Urashaka umusaruro wa Savio ukawubura, kandi ukuvuga ngo niwe uyobora mu bwonko bari Reka. Nusha bivuga atangira gufana Kiyovu. Kiyovu yari ikomeye icyo gihe. Ubwo rero ubu ni ikipe zipingana imyaka n'imyaka, ariko bakaba bafite akarusho buvuga ngo kuva naba perezida wa Kiyovu nyiyobora ntiranse. Sindanyeganyezwa n'ikipe. Inshuro zibaye esheshatu Kiyovu Bakinnyi, iki itsinze kintu gatanu, mukibuke. banganya rimwe. Ese inshuro ya karindwi Kiyovu irakomeza itsinda Rayon? Ku rundi ruhande, Murera nayo ntabwo yicaye ubusa. Biganiro yavuze ati iyi kipe igiye gukorera imyitozo ahantu abantu badasanzwe bamenyereye. Twibaza ngo aho hantu ni hehe? Ese iyo ndaki wavugaga byari ugutera ubwoba abantu? Mbirizi ko kayimazemo iminsi arimo aritegura. Mbirizi birashoboka ko yakiniye i match. Mbirizi avuye mu Buyenzi yari 100%, 1000 ku 1000. Onana. Kereka habaye imvune idasanzwe itunguranye. None se Mbirizi Umunota yarakize? wa nyuma Mbirizi Numvaga baramuhaye ukwezi. Match ya Rayon Sport na Kiyovu azakina. Ntabwo azamara ukwezi. Azakina. Mbirizi yari ari mu ndake yo mu gihugu cy'u Burundi. Mu Buyenzi. Eric Mbirizi ku munsi w'ejo nibwo ubuyobozi bwa Rayon Sport bwamwohereje itike y'indege. Ntabwo yanyuze y'ubutaka, nagira ngo yateze za Aramanukana na Rodrigue Mapua nawe wari wagiye mu gihugu cy'u Burundi mu bukwe bwa mushiki we. Yari yagiye mu bukwe bwa mushiki we, mushiki we yakoze ubukwe. Nagira ngo Eric Mbirizi baramubona ahangaha. Kuko Eric bamusuye. Mbirizi batereka amafoto ye. Abareyo mbibasubiriremo, mutuze, mushyire umutima mu gitereko, muserebure, mwishime. Eric Mbirizi match ya Rayon Sport na Kiyovu atakuwa katikati. Kazu. Kratos ichota chama triple C. Kazungu. Mwamba wa Impungenge Lusaka nagiraho mzee wa ni imwe. Lokomotifeni. Uyu mukinnyi ntashobora kuba yakaniye. Nka bya bindi bya mbere. Ubwo azasanga ntabwo arakira, agakina match byo gukanira no guhangana n'ishyaka, atari tayari, ntatanga umusaruro kurusha uko bashyiramo Ndekwe cyangwa U Rwanda rujya undi. gukina na Ghana, Jimmy Gatete habura iminsi 2 yasabye uruhushya yikoza i Bujumbura. Uwari perezida wa Ferwafa ararumuha. Jimmy Gatete yamaze iminsi nk'itatu adakora imyitozo n'amavubi. Ariko ntabwo yari Yagarutse buke ari Mutaraga none ko aje gushyira file. None se Mbirizi yari amaze iminsi igera hafi ku 9 ari mu gihugu cy'u Burundi, yakoraga imyitozo. Kazuba, ntihagire umuntu uza gukura bari umutima ngo ababwire ngo urabona ngo you see, ngo you know. Mbirizi ni umukinnyi uri bukine, aratangira umwitozo uyu munsi nta gihindutse, kuko namenye ko indege yagomba kumugeza hano mu gitondo. Mbirizi arasese, ararara i Kigali uyu munsi. Ni umukinnyi wa Rayon. Rwanda. Umukinnyi wa Rayon utazakina ni uyu ngiye kubabwira, ntimuzamubona. Ibyo tubabwiye turabizi neza. Ni umuntu bita Rafael Osaluwe Olise. Ejo yanyuze mu cyuma, bagiye kureba basanga mu ivi rye barashaka kumenya niba ari amaraso, niba ari amazi, nicyo kintu kirimo. Niwe mukinnyi utazakandagira. Amazi cyangwa kuri baga ahubwo. Hari ukuntu ngo bareba mu ivi bagasanga hari igihe amaraso aba yaripfunditsemo ukuntu, cyangwa ari amazi, rifi rifite amazi. Amazi barayavoma. Iyo bayavomye. Ngo barayavoma. Rikaba rizima. Urumva babisobanurira abantu Barayavoma. b'abadogita, sinari mbizi, bimenyera aho ngaho. Iyo atari ligament zacitse, ivi riba ryarabyimbye rikazamo amazi, hari igihe bayavoma nyine bakamuha imiti, rikagenda ryoroha buhoro buhoro. Urumva? Buriya uko ivi si buri gihe ko baribaga. Rafael niwe utazakina. Uwa kabiri bishoboka 50, ine 50 ntibishoboke, yitwa nusu mutu nusu cuma. Ubu aracyafite igihe kinini. Rwatubyaye. Uwo mwihorere, uwo mwihorere, nabonye sinzi Mbona igitangaza kubwira igishoboka, nyafite sinzi amakuru. ikinyamakuru yatangaje Ikimenyimenyi ko n'uyu munsi arakora imyitozo, uramubona. Abareba bajya ku Ruyenzi Nareka akire. baramubona. Nta kinyamakuru wabonye Araza agakora yatangarije ko imyitozo ibiri yuko ataramenya igihe kubera ko ategereje gupimwa niba azabagwa cyangwa ubwo urumva ibintu birimo no kubagwa. Abandi bose barimo Andre Isome Onana. Esombe Onana. Arahari. Maestro, most valuable Arahari, player. Azabanzamo. Arahari. Andre Willy Esombe arahari, ni Mutaraga. Ejo bundi yagombaga gukina, ariko umutoza aravuga ati: "Please, mfite aho ngukeneye, iryamire kuri match asa neza, nishaka ntsindwe, ruhuka, ibere muri tribune." Ngira ngo mwaranamubonye no muri tribune yicaranye na Rafael, bari bicaranye muri VVIP ku gikuta hejuru. "Iryamire uruhuke, ngutegereje uhanganye n'umuntu bita Serumogo. Sinyene ko Serumogo Rwose azamuka." akazi karahari. Serumogo nazamuke nawe ujyayo, ava iwacu nawe Uruhande ujyayo. rumwe Ganisha. Iraguha Haji, urundi Onana. Niyo match mu Rwanda ni Simba Paul na Wera Yanga. agomba gukina 10. Paul Wera inyuma ya Kamara, Kamara agomba kubanzamo. Kamara waramubonye ukuntu ameze? Agomba Wabonye kubanzamo. ukuntu Kamara ameze? Itima sinakongera kubanzamo Esenu Kamara ari ntibishoboka icyo kintu ntibishoboka. Ese nusi ubwo wamvuga Kamara? Kamara ni imbogo yagezemo, ba badefanseri basa neza, yarahutazaga. Kamara ku Imbogo. 9, Were 10. Iyo niyo rero. Iyi Rayon Sport mbabwira, ndaje mbabwire no kuri Man City Kiyovu. Umwitozo wa nyuma bariyo babona abakinnyi bariyo mu maso imbona nkubone, cyangwa kuri ubu butaka bw'i Nyarugenge, bwa Kicukiro, bwa Gasabo, mu maso kongera kubabona. Ni uyu munsi wa nyuma, niba ari bashiki babo, niba ari ababyeyi, niba ari abakopine babo, niba ari Bari abadamu, batarajya muri lokale. niba ari abanyamakuru, ntibarajyayo. Bakora bataha. Uyu munsi niwo wa nyuma na Kiyovu irimo irakora itaha. Uyu munsi niwo wa nyuma wo kongera wo kubona abakinnyi bari mu maso kuri ubu butaka bwa Kigali. Ubwo ndavuga akarere ka Gasabo, aka Nyarugenge n'aka Kicukiro. Muzongera kubabona ku wa gatanu. Saa 12. Saa 12 ntawe uzongera kubabona. Icya kabiri gikomeye, abareba bumve cyane. Bahunze Kigali Nta igihe muntu gito. n'umwe uzongera gukandagira mu mwitozo wari umunsi wa nyuma n'uyu munsi. Abanyamakuru bashaka kujyayo, bashaka gusura, kamera ziterwa uyu munsi. Reka. Kamera itari uyu munsi, umunyamakuru udafite record uyu munsi, Kazungu, ntazongera guca iryera Rayon. Ushaka amakuru kuri hari ingingo n'uyu munsi. Ni ukuvuga ngo umuntu wemerewe kwinjira mu myitozo ya Rayon ni umuyobozi wa Rayon Sport gusa n'abakinnyi, nta wundi muntu. Na SG of course. Nawe ubwo ndavuga abayobozi. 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 Buriya n'umuvugizi wa Rayon Sport Jean Paul arabyemerewe, nawe n'umuyobozi. Ariko undi muntu wese ufite aho ahuriye no kuvuga ngo ni umufana, ngo ni umunyamakuru, ngo ninde, amakuru namenye nkesha bamwe mu bafana ba Rayon, sorry, ntabwo ari bamwe, abayobozi ba Rayon, nta nubwo ari benshi, ni mbarwa. Ubundi se ni benshi? Timana ko abagira ngo mvuge benshi badahari. Ubundi abayobozi ba Rayon buriya ntabwo ariko bazwi. Timana bamwe ngo mvuge benshi baye kazuba. Nta muntu n'umwe wemerewe kwinjira mu myitozo ya Rayon ni awikuru. Ku munsi w'ejo hashize hari ingingo Francis na staff ye bakoranye inama n'ubuyobozi bwa Rayon Sport. Inama yabereye ku cyicaro gikuru cya Rayon Sport yari ikubiyemo ibikurikira: yari ikubiyemo kurebera hamwe abakinnyi bazitabira iyi match, yari ikubiyemo kurebera hamwe aho Rayon Sport izakorera imyitozo n'aho izakambika. Ni ibanga rikomeye, ariko abantu turi mu bantu bazabibabwira ba mbere ejo nta gihindutse. Ese Rayon irerekeza i Rubavu, irerekeza mu majyaruguru, irerekeza i Ngoma, irerekeza i Rusizi, iratega indege irajya Nairobi, irajya Kampala na Mirembe, irajya he? Icyo nabaye menye, babaye bambwe bati ugitangarije Abanyarwanda Mu minsi 2 se? ni uko nta muntu uzongera kubona Rayon Sport hano nyuma y'uyu munsi. Mu minsi 2 ntabwo yaba bihagije kujya hanze y'igihugu. Hanze y'igihugu uhafata icyumweru. Ubu nabagira inama yo kujya hanze ya Kigali: Nyagatare, Rubavu. Nyagatare ni kure. Oya, ntunyobye. Nta Nyagatare. Urwo rugendo rundi rw'amasaha 5 rwo kuzongera kugaruka rw'imodoka. Narwo rwaba ari ikibazo. Narwo rwari ikibazo ku munsi wa match. Noneho bigira i Nyamata. Bigire mu Karumuna, ariko Karumuna ko Oya, reka. Kwinga. Cyangwa bicume bajye i Nyamata. Buriya i Nyamata, urenze i Nyamata, hari ahantu bita i Gashora, hari ahantu hari za hoteli zimeze neza. Aho nk'aho. Amazi. Akaba n'ibibuga. Hafi ya za Rweru. Abibuga. Ibibuga by'imyitozo. Ibibuga bite? Ahabwe ibibuga wenda ba Nta mukinnyi wari uzakoresha telefone mu gihe bazaba bagiye muri local, telefone zizaba zijimijwe. Ubwonko bwabo bukeneye gutuza. Icya gatatu, buriya kiriya kibuga bakoreramo ni cyiza, kankoresha iryo jambo, ariko mesure zacyo Ni gitoya. ni gitoya. Rwose. Niyo mpamvu rero ishaka gukora ku kibuga cyujuje mesure. Ntibajye i Muhanga rero. Wabyujuje tima Rayon Sport, abareyo ni uyu munsi Ikibuga wa nyuma. kigari kingana na regional kiri i Muhanga. Hariya hoteli AS Kigali yacumbitsemo, sinzi, nziza y'i Muhanga. Rayon Sport ishatse niho yajya. Si kure cyane. Hiti yapinze ibya Nyagatare, nanjye nsaga nibyo. Ushobora gufata urugendo rw'amasaha menshi. Hasigaye iminsi 2. Yego, ni Muhanga, ni Ariko i Bugesera Muhanga ni hashoboka. isaha imwe kuza i Kigali. Rubavu Kuri harya ni Muhanga. kure. Rubavu hari urugendo rw'amasaha 3 arenga, narwo rwaba rurerure. Ariko isaha imwe gusa kuva i Muhanga uza hano. Ikibuga cya Muhanga ni kinini nk'icy'inyamirambo. Ni ikibuga ushobora kubona, kuko ni Muhanga yonyine hakorera imyitozo. Kuko nategereza Rubavu, wibuke ko Rubavu hari Etincelles na Marine zikenera kiriya kibuga ku myitozo. Bagisimbura nabo nabyo byakunaniza. Ahantu hari ikibuga Nyagatare ni sawa, ariko ni kure. Ni Usanga hari mbali. ikibazo. Ngoma ni amasaha 2, naho wahatekereza ntacyo bitwaye. Rwamagana ngira ngo irakina, ntabwo yakorera imyitozo ibayora. Rwamagana ikorera hano iwayo Rwamagana. Noneho Urumva Ngoma hakorerayo hariyo Etoile de Ngoma. l'Est gusa. Nayo ntiyakugora, ariko ikibuga cyiza mu bipimo cyiza, Muhanga niyo cya mbere kingana na regional, niba kitanayiruta. Ni ikibuga kigari cyiza cyane. Izamu rya Rayon Sport ni Ramadhan Kabwili. Abandi mubikure mu mutwe, mutangire mumushyigikire, mumusapotinge, mumusengere. Ubwo ndavuga bariyo. Adolphe benshi aracyayimenyereye. Ramadan Kaburi niwe uzakina match ya Kiyovu Dore Sport. nashaka komeze, iri kubafata neza se? Nta gihindutse. Hari igihe tuvuga ibintu Nta bigahinduka ku isegonda rya nta nyuma. kosa arakora. Ariko kugera kuri iyi segonda, Ramadan Kaburi niwe uzaba uri mu izamu rya Rayon Sport. Nishimwe Blaise utaragaragaye match y'ubushize arahari. Ngo nawe ngo yahize. 5 kwa 5. Ngo babanzamo. Reyo irabura umuntu umwe, ni Rafa wenyine, abandi bose barahari. Man City, Kiyovu Sport. Rwatubyaye wa Ngo bari ni babiri, ni Rafael na Rwatubyaye. Rwatubyaye arashaka Rwatubyaye. gukina. We yamaboneke. Aje gukina ko nta si muzima, nibyo yita Imana. Samuel ari tayari, Gasonga ari tayari, Mitima ari tayari. Ariko Rwatubyaye nubwo akina Akazungu atameze neza, nta kosa arakora kuva atangira gukina. None se Wariyaminiye. kubera iki wamuzana nyine Wariyaminiye kandi Akazungu. Abanza akire, Rayon Sport yamuguriye. None ngenda Imana zabakira n'ikipe yanze kumwongera Nawe amasezerano. Saruwe, noneho ubwo butumwa bumusange, nawe banza ukire. Byo ngo waziritse ivi, ejo baridomyeho, urigaraguye, uragiye. Niba banywa n'abagwe. Banza ukire, niyo mpamvu ayisigara we Kalisa arashira. Kubagwa ni itegeko, ntabwo ari ukugusa. Kisu. Ntabwo tugomba amafaranga twaguhaye ubushize ucumbagira wirwaza. Igisubizo ni ukujya gukira, kubagwa ugakira. Osarowe bakubaga amazi, yaba amaraso yipfunditse mu ivi, ugomba kuza warakize 100%. Ariko ibyo kuza ubeshya ivi warihambiriye, icyo ntabwo ari igisubizo. Uhambiriye ivi ni nk'ibi bya Rwatubyaye. Urabarisha Akeneye nabi. gukira 100%. Niyo mpamvu tubona ngo abadahari ni babiri, ni Rwatubyaye na Rafael. Ariko kuvuga gusa ngo ngewe ngo ivi kocha unasikia ndumva nakize ngo nashaka gukina, we. Babiri ntibahari mu bupanga bose. Axi Samuel. Uwo ni ibisanzwe. Na Ngendahimana. Ni nawe uzaba wambaye Na Ngendahimana. igitambaro. Ni nawe uzaba wambaye igitambaro. Gasongo. Gasongo yavuye muri Kiyovu. Samuel Ndizeye. Akeneye guhatana Gatuma nawe. wahamagaye muri equipe nationale namba ku rugamba. Baruzuzanya. Zaba yambaye igitambaro. Umwe arihuta, undi azajya aribera. Cyane. Mucyo Didier na Kanijuru. Kanijuru, abana ba Hitimana muri Bugesera. Bugesera Ariko haherewe kabisa. naraguhaye Kugeza ubu nta kosa bafite. Murera uzanshinja ikindi, narakubwiye nakira. Ni bato bariruka. Genda urwanire igikombe undeke. Bugesera hari icyo. Ndazamura undi mwana Bose. witwa Ruvesi, noneho atera monte. Ikindi nakundiye Bugesera. Barahumbya gutya bakabona agezeyo. Na meya Nyuma Mutabaza y'imyaka ibiri Cyumve. bazamurwa. Faustin. Bugesera. Nyuma y'imyaka Uwitwa ibiri. Faustin. Ariko Bugesera ubundi isigaye ikora abakinnyi. Amakipe yo mu ntara ariko niko akwiriye kuba ameze. Gura abakinnyi badahenze, ubonamo impano ushobora no kugurisha. Iyo utabagurisha bashoje amasezerano, ntacyo tumenye icyo kintu Bugesera gishoboye. Uwo mwana avuga unyerera kuri Ikindi kabiri. nakundiye Bugesera nyuma yo Nyuma kuzamura y'imyaka abakinnyi. ibiri. Faustin. Bugesera yiyambuye umwambaro Ntabwo. wo kwitwa ko ibarizwa mu mutaka wa OTAN. Nyakubahwa meya, mu cyubahiro tubagomba, mukomereze muri uwo mujyo, ariko mukibeshya mukageuka, twamaze kumenya uwabasimbuye muri OTAN, yitegura icyo bita imitutu yerekeje iwe sani isaha. Yabanje kwiyoberanya. Tuzabombarida, hari match nitezaho imbere, tuzayibabwiraho. Nyakubahwa meya, hari ikipe yasimbuye Bugesera, nive muri uwo murongo, nizikandagire za Rayon ishwanyaguze, Ibisigira abandi. za Kiyovu ishwanyaguze, za Isigara ishwanyaguze, ibisigire Kazungu. abinjiye mu Ahantu muryango. hambere Murera ishaka kugura amasezerano y'abakinnyi itira muri Bugesera. Hari Ubu wese. ifite batatu babanzamo ba Bugesera: Ganijuru, Mucyo Didier, Osaro. Batatu babanzamo. Kandi baziye rimwe. Ni Ibaza beza. batatu icyarimwe Oya, bavuye muri Bugesera Bugesera. irakora, Bugesera izi Ni gukora ikikorera muri abakinnyi. iriya kipe uyiteguye neza yatanga umusaruro. Aha. Urumva Kazu? Komeza, Defense komeza. nta gikorwaho. Hagati mu kibuga. Kuko ni Mucyo Didier na Ganijuru ubwo twabivugaga. Ubwo se Hagati mu Masasi kibuga rero. uzakina gatandatu? Masita umwanya ntawe ufite se? Saruwe ku ivi ririmo amazi. Sarowe ntahari. Oya, Saruwe ntawe uhari. Masita umwanya ntawe ufite. Rafael. Masita niwe ufite umwanya nyine, si Masita asurirwa ubariza Akazu. Mbirizi 8. Ivi rye ririmo ikivu. Mbirizi araha imbere. 8, 10 were. Ntibishoboka. Ni ndeko. Hari umuntu ugomba Kazungu ugomba kwemera. Baravuga ngo harya ngo ufite inema ngo asabe kugira gute kwemera muri Katolika? Gusaba inema yo kwakira ibyo umuntu adashobora guhindura. Kazungu ugomba kugira ubwo Kazungu yagira gute? Yagira inema yo kwakira ibyo adashobora guhindura. Ndekwe amaze kwigarurira imitima y'abareyo, shushu. Ndekwe. Shushu yatanze amanota 3 ya Sunrise, uramushyira hanze gute? Kate umukwaju mwiza cyane. Uramushyira he? Ariko Wasire niwe ujya uvuga ngo ndekwe. Ndekwe Felix. Ngo ndekwe ngo guhozaho nicyo kibazo mfite. Ngo ndekwe, sinzi utundi tunagenda avuga. Ndekwe azaba ari imbere y'abo babiri. Kama kawa. None se urashaka Iraguha Haji azicaza. Iraguha Haji. Ah, agomba kwicara Kazungu. None se urambwira ngo Ndekwe aricara gute Hitima? We bitekereza. Oya, Ndekwe agomba Uretse nkwibarize. Haji abarenganya. Wowe Mbirizi urabizi Haji ko match afite ebyiri afite uretse assist ebyiri. Nyine dore ikibazo, Hitima. Reka, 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 reka. Uremera ko Kiyovu Sport ifite médiane iremereye? Urasabwa kudefanda ariko unataka ndekwa Ariko ariruka. Onana ari fit 100%. Inde? Onana. Onana ari tayari 100% hitima. Oya, Onana nawe reba bazaca ku mpande gusa. Onana nawe reka zungu uramenye. Ubwo Uzi bazasakirifiya. akamaro ka Ndekwe? Ndekwe ntabwo atuma Ndekwe Kiyovu ariko Sport ashobora no izamuka. gusimbura Kuko Ndekwe akaza, kuko njyewe sindizera kumviriza match azayirangiza. Mbirizi Imana, kuri fiti iyo ndacyo uvuze. None se ubu nkubwire ko Picu nawe biri aho hagati, nkubwire ko nawe bimeze gutya, mbikubwire ko Pichu nawe bimeze gutya. Gukina no kudakina. Ariyo mpamvu wabonye match y'ubushize atanakinnye, ariko Kiyovu Sport izamutera inshinge ajyemo. Iyi ni match kugira ngo ubyemere, reka mbivugire hano ubu niyo match iremereye mu Rwanda, Kiyovu na Rayon. Iyo match rero nta burage ibaho. Umuntu wese arabibona ariko. Itima n'iyo inshinge barazigutera, bazi gutera ukajyamo. Uburyo ikipe ziyubatse. Icyo kimenya ngo n'urushinge barugutera wowe itima. Uburyo ziyubatse zombi. Ibindi bikasigara byibara nyuma. Kiyovu irakubwira ngo turashaka guhagarika uyu muvuduko wayo, Rayon irakubwira ngo turashaka gusiga Kiyovu kure. Match twaherukaga za 2 kazu Cyane. z'agapingane Cyangwa zemeze. se Kuko cyiza urumva Rayon. Niba utsinze inshuro 5, iya gatandatu mwaranganyije. Itike Ese y'amake ni iragusiga wa 3 abantu Kuko babisuganye. Kazu, ikindi ni byiza ko Rayon izaba ifite na bench, ko Rayon ejo bundi kuri Sunrise warayireba ukabona bench nta kintu kirimo. Ibyo nabyo kuvuga ngo iraguha ahari buzire mu gice cya kabiri. Ahari Match- buzire cyangwa ndekwe. Kuko nemera umutoza ahatiriza ni Arsene. Na Ariko Breza arahari, Breza na burya Blaise narabibagiwe. Kuri match nkuru. Oya, Arsene byaranze, Arsene rwose. Arsene umutoza aramuhatiriza. So ibindi ariko rero ubwo Arsene byaranze. tuzabigarukaho ku munsi w'ejo. Kwinjira za Kiyovu na za Rayon, ibindi Match bigezweho. irakomeye, tuzayivuga kugeza.